إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يذلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وإلى يوم الدين وإلى يوم التي سنقوم به عند أمام ربك ذو الجلال والإكرام في الله أوصيكم إياه بتقوى الله أوصيكم إياه بتقوى الله جل في علاه فإنا وسيته جل وعلا الأوائل والأواخر ويقول سبحانه ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب إيا من قبلكم وإياكم أن تقوا الله ويقول أيضا يا أيها الذين آمنوا تقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يقول الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود رضي الله عنه تقوى الله تعالى حق تقاته أو حق التقوى أي طاعة فلا يعصى ويذكر فلا ينسى ويشكر فلا يكفر الشمعني كوزن يبجي الله سبحانه وتعالى وتكيري نجرة كنا من يجوزه يبجي أبجي أشو تنا مستبين بابا زي دوكورة توبة كبجيات tukanamwika ingongwa turinde ibibi by'imitima yacu by'ibikorwa byacu nibi by'imitima yacu wa hano yayoboye nta wamuyobya n'uyobejwe n'irare ry'umutima we nta wamuyobora ndamya ko ni nayindi mpande iriwe ikwiye kugaragirwa mu kuri uretse alose wa watana nkanamye yuko Muhammad ari umwe yayo akaba n'umugaragu wayo amora n'imigishe bimusakareho we nabiwe n'abamukurikiye n'abazamukurikira kugeza ku munsi wa nyuma ndabagira inama yo gutinya uwiteka aroze ubihani wa taala kubera ko ariyo nama aroze ubihani wa taala yagiriye abatubangirije n'abazaheruka atugira ndetse n'abazaheruka imana iragira iti twagira iyi abahawe igitabo mbere ndetse namwe yo gutinya aroze ubihani wa taala aroze ubihani wa taala ati ye mwabemeye ngo abone umutinyi arirwa ukuri ko umutinyi arimukave ku isi mutarabemerera mwana nyakure abdira rayiboni masudi aravuga ati gutinya imana bya nyabyo ni ugutinya ni ukumvira allah wirinda kumwigomekaho ndetse ukamwibuka bizira kumwibagirwa ukamushimira bizira kumuhemukira cyangwa se kumuhakana amateka ese noheli nabonane bihurira hehe allah usubihani wa tanu k'ubw'uko bahakanye ejo ni ku munsi uzaba ari tariki makumyabiri n'eshanu z'ukwa cumi na kabiri ni abantu bazaba bavuga ko allah wa ta'ala yihaye umwana allah ta'ala ti waqalu waa ar-rahman walada baravuze ngo allah yihaye umwana alati laad jitum sheian idda rwose mukoze ibihimbano mwadukanye icyaduka gihambaye kiremereye taa awrditaad samawati yatafatarna minhu ngo isi irenda gusandara watash ard ndetse n'isi isatagurike watai jia hd nese n'imisoi iranaue a imai waaa kko avugako imana aye umanaaiaam ia aia kandi bidakwe imana ya umwana so i umunsi ngo imana, rake, imana Allah subhanahu wa ta'ala ianaaaye umwana ibi ngibi musera birwanyije ku gihe cye cya giputa mu giputa ahari hanyi imana z'abayisileri zizizwaga hakora imana yahanye imana z'abantu bizizaga bakora iby'ubunani aroze ku bihano hatanaga yagiye abahereza ibihano byinshi k'ubw'uko bagiye bavuga ngo imana yihaye umwana yewe ndetse inabahana kubizizaga ibindi bitari imana ni mu byaga icumi arasube hano atari ayahaye imana saa giputa ni ku gihe cy'umwami firaona yabahaye ibyago bigere ku icumi ni mu mwaka w'igihumbi kimwe magana ane na mirongo itatu na gatandatu ni hagati y'igihumbi kimwe magana atatu na cumi na kabiri bifokilisi imana yahaye arasube hano atari ayahaye ibimana cyangwa se ibigirwamana byo mu giputa ibihano icyambere umugezi imana n'andi mazi umugezi wa nile n'andi mazi imana yabihinduye amaraso kubwo gushaka gukoza isoni imana yitwa hapi cyangwa hepi basigaga icyo gihe abanyagiputa bagiye bashaka kujya kunywa amazi bakumva urwunyurw rw’amaraso bagacira kuko amaraso amazi irehindutse amaraso bashaka ko imana hepi yabafungura cyangwa se ikabahindura amazi meza bategereza inkunga ivuye kuri yo bamenye ko imana idashoboye iyi mana idashoboye nibwo furari yabonye binaniranye ajya kwiyambaza amusa ngo agire ikintu amukorera ku mana amuvuganire ku mana amazi yongere ahinduke kuko izuba mu butayu ni ryinshi mu giputa abantu barashaka kunywa amazi ntibikunde abayisiri irimo bajyaga kunywa amazi kuko bari bari ku nzira igororotse bakabasha kuba babona amazi yo kunywa meza ikigeragezo cya kabiri ni icyo gukoza imanakazi yitwa hegiti imana y'ibiceri iki kirwa imanakazi cy'igiceri baragisengaga ariko imana igikoze isoni mu buryo bwo kukereka ko ntacyo gishoboye yateje ibiceri mu giputa hose mu mirima ni ibiceri gusa mu kujya kuryama ni ibiceri gusa mu kunywa ni ibiceri mu biryo musan ni ibiceri birimo mbwa bibiceri bira abanyagataho biyamaje ikigirwamana akazi hegiti imana y'ibiceri ko yabafasha ibyo biceri bikareka kubatera birabananira nibwo faruwa yagiye kwiyambaza Musa amubwira amuvuganire ku mwana ikure ibyo biceri ibiceri imana yarabyemeye biza kugenda munsi ategereza ko faruwa ari buze kwemera akomeza kunangira umutima we mbibutse yuko ibyo byamaraga igihe ikigeragezo cya gatatu arayabohereje nk'icyorezo ni icy'umukungu wo mu gihugu hose guhinduka imibu umukungu wose cyangwa se itaka aho ryose imikungu imana yihinduye imibu imibu iragenda itangira kurya abanyagiputa uretse abayisereri bari bari ku nzira igororotse abayisereri na musa bari bamerewe neza nta kibazo bafite uko byaje kugenda rero farawo imana yakoje isoni imana basengaga icyo gihe yitwa toti umwami w'ubumaji kuko yari gufasha abakozi b'abamaji guhagarika iyo mibu ngo bongere bayisubize kuba umukungugu aba ngaba imana yabakoje isoni paka farari inzira arongera kujya kwa Musa aramubwira ati mvuganira ku mwana yawe allaha usubihani aho watahana byarabaye Musa ategereza ko farari buze kwisubiraho birananirana ikigeragezo cya gatanu ikigeragezo cya kane cyari ikigeragezo cy'ibibugu ibibugu byakwiriye mu gihugu cyose cya giputa uretse igosheni hariya hatuye abayisileri ibibugu byarabariye bya bindi bivuga inka ikava amaraso bya bisazi binini bikuruma bikaguca igisibi ahangaha imana ashaka gukoza isoni imana iriho icyo gihe imana yitwa pota yakoreshejwe isoni kuko itigeze ibikumira ngo ibikureho nk'imana yafatwaga ko ari imana yeremye ijuru n'isi nk'imana yafatwaga ko ari imana y'umuganga byarayinaniye bamenya ko ntakishoboye imana puta yaramwaraguritse pakafara wasubira kwa munsi aramubwira ati mbwirire imana yawe mbabarire abantu bangiyongere bahindure ngo ube witaga imana ikomeye uburyo arasubira hano watara yamukoza gisoni mu by'ukuri hari ikigeragezo cya gatanu nyuma y'uko bakomeje kunangira imana y'isi bateza Bibutsa ko turi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana ane na mirongo itatu na gatandatu no hagati y'igihumbi kimwe na magana atatu na cumi na kabiri mbere y'ivuka rya Yesu ni mu gipfuta ku gihe cya Musa ya na ferowuni nuko bari bahanganye ikigeragezo cya gatanu imana yaje kubateza ni icyorezo cyateye amatungo gitangira kuyica amatungo arapfa abantu bahise bayoboka imana ebyiri ikigirwamana akazi cy'inyena cyitwa hatori icyo bizihizaga cyane cyane ku munsi bafataga nk'umubyeyi bakakiziza bakagitambira bakagikora n'imyiyireko hanyuma n'ikimasa cyitwa apisi izi mana kazimura ko ari inka y'ikimasa n'inka y'inyena zananiwe gukumira icyo cyorezo kirimo gihitana amatungo kandi zari imana zishinzwe kurinda ibyorezo ni uko imana yazikojeje isoni hari icyorezo cya nyuma cyaje ku borohero nanone ni icyorezo cya gatandatu uwaje gusoma iduhe icyo cyorezo cyo gufatira kirangira ni munsi amwibutsa uko ariko Farawo yitaga afata inzira akajya kureba imwe y'imana munsi icyorezo cya gatandatu ni iki gikurikira ni icyorezo cy'inzige icyorezo cy'ibibyimba abo mu gihugu bose baraje bararwara ibibyimba bararwaragurika birananirana biyambaza imana eshatu basigaga icyo gihe zari zishinzwe ubuvuzi muri izo mana harimo imana yitwa toti imana yitwa toti yari umwami w'ubumaji biyambaza n'imana yitwa isisi imana yavuraga kandi ikaba yarabyeye n'imana nkuru yitwa horasi basigaga icyo gihe imana zuba yigisiga ndetse n'imana yitwa puta yeremye ijuru n'isi bizereka ko izatwara abantu mu ijuru. izi zombi zari zuriye ku muganga nubwo bagendaga batandukana mu kazi basabye ko za bakiziba ibyimba zirananirwa aroze ube hano watara arazibikiza yewe kuko n'amajini yabafashaga icyo gihe yarananiwe uretse aroze ube hano watara we wenyine gusa icyorezo cya gatandatu cyari icyorezo cy'inzige aloze ube hano atara yari ashaka gukoze ikigirwamana akazi kitwa ikigirwamana kitwaga minni iyi yari imana y'ibyororoka ishinzwe kurinda n'umusaruro inzige zaraje zikokora ibyo mu gihugu hose zirabirya ku buryo baterwa n'inzara inzige zarabimaze kuko ziri mu bimenyetso cyangwa se mu burakari bwa aloze ube hano nk'uko mu bihe bya korona twari dutange kumva ngo zatange kugana mu bice bya uganda na kenya n'ahandi imana ntacyo yabashije gukora abari bayiringiriye barasibye nayo irasibira imbere yabo ni ukuvuga yuko icyo gihe farawo yongeye gufata inzira ajya kureba intumwa y'imana munsi aha abasabira kuyiteka nawe usubiha hano ho icyorezo cya karindwi cyari icyorezo cy'inkuba n'urubura imvura nyinshi y'ubutita urubura ruteye ubwoba n'inkuba inkuba yaragiye zirahondagurira zihondagurira mu bituza by'abantu abandi zibakubita urubura ruragenda rukwira hanze no mu mazu abantu babura ahantu banyura baragenda barakonja ku buryo bukomeye cyane icyo gihe bari bateze ko imana yabafasha basengaga imana re nk'imana yategekaga inkuba n'imirabyo n'imana y'icyo gihe yitwa toti yageragezaga gucunga iby'imvura toti yagarutse henshi ariko ntacyo zigeze zibamarira ubukonje buba bwa bundi farawari we yajyaga kwa musa byamurenze, akamubwira ati mwirire imana yawe itubabarire munsi akayimusabira ku mana bigahinduka yizeye ko ari aribwemere akongera agahakana niyo mpamvu muri mukadima twavuze tuwayobejwe n'irere ry'umutima we nta wamuyobora farawati sinakemerura muntu wabaye umushumba wariririwe iwange ndetse n'ahandi icyubahiro cyange kirahambaye nkuko ukuyikuza kwa Farawo farowukwigaye cyose icyorezo cya munani umwijima wabayeho iminsi itatu w'icyuraburindi nta gucanatara itoroshi cyangwa se itadobo ngo byake bahuraga mu mwijima w'iminsi itatu ibihe byose amanywa izuba nabyo icyo gihe biyambaje imana z'izuba imana ra imana zuba yari ihagarariye umugezi wa Nire ifatanyije n'aya mana yitwa hapi ndetse n'imana ikomeye cyane y'igisiga imana zuba ku izina yitwaga horasi izi mani zananiwe kuzana urumuri bamenya ko ntacyo zishoboye kuko bari bateze ko zishobora gucana izuba cyangwa se izo zikaka nk'imana zuba guhabwa vodesani ziranani rwa ikigeragezo cyaje gukurikiraho rero ni iki gikurikira nicyo cya nyuma ni ikigeragezo cy'abana b'imfura bapfuye harimo n'uwa Farawo uwa amoni farawo we yigize imana ikomeye cyane umwana we yarapfuye naho amoni bafatanyaga rimwe na rimwe wafatwaga nk'inama bizeraga ko ari uzazura abantu abana babo barapfuye ntibabazura abantu bategereza ko bazabazura birananirana ngibi uko byabaye bibutse yuko nubwo ari bigeragezo icumi byabayeho mbibutse ko na Farawo ubwe nk'imana yaje gushahurwa gushahurwana arosibe hano atari mu mugezi mu nyanja abayisileri bayambuka maze nta mwana asigara aseka ngo Farawo aragiye kubusigarana arosibe hano atari yamuteje guseka cyane paka umutwe uturitse nk'uko ibi byagiye ibi ngibi byose babyizizaga gute bafataga ikigirwamana cyitwa hatori ikigirwamana akazi cy’inyana bakagishyira ku rubaraza mu museke izuba rigiye kurasa rikakirasiraho imirasire bakaza bigatangira kuririmba kuririmba cyangwa se habanzaga imyiyereko zigakurikira no kuririmba no guhimbaza nyuma bigakurikirwa no gusinda ari byo bakoreraga ubunani cyangwa se uby'umwaka mushya uko byagiye bivuka bakishimira isabukuru y'aho bigeze na none niko n'ibindi bimana byabaye hagendeye kuri kalendari ya garwar wa cumi na gatatu uyu ni umupapa wakoze kalendari wa cumi na gatatu mu mateka yatangiye gukoreshwa mu kinyijana cya cumi na gatanu iyi kalendari niyizihizwa ni itangira kwizihizwa tariki ya mbere z'ukwa mbere iyizihizwa ry'umwaka mushya n'ubwo sayansi cyangwa se siyansi ihereza kubaho gutangira muri miliyari enye na miliyoni magana atanu mirongo ine n'eshatu ese ubunane bwaturutse hehe ubundi se iyi tariki mu mateka yaje gute sobanukirwa ni mu myaka ibihumbi bibiri mbere y'ukwezi ukirisito aza mu isi iki gihe hari ubwami bwari buriho nyemera twerekeze muri ino zipoto muri iraki ya kera ni mu gihe cy'umwami ntebo kabinazara uyu nguwo imana yahannye akajya kurisha nk'itungo akamenyera inzara nk'inyamaswa atazi yari kubw'igihano arasube hano atari yamuhaye icyo gihe umwana we uva marudoko witiranwaga n'ikigirwamana basigaga icyo gihe bita marudake uyu mwana akimara gukura nawe yifashe nk'imana kuko yavukiye rimwe n'icyo kigirwamana na se kuba yari umwami ukomeye cyane muri irac yafashe bunyaga umwami w'abayisereri cyangwa se umwami w'abayahudi witwa yohiyakim amutegeka ko bagomba kwizihiza ubunani birangira anamwubamiye birakazwiteka rose bihanawatara anategeka bayitambye bakuru ba jenosalem ku uyu mwami ntapfa azashyingurwa hanze ya yosalem akanda kazashingurwa nk'ifarashi cyangwa se ifarasi uyu mwana ni wa mbere watangije iby'ubunani ku kigirwamana cy'icyo gihe cyitwa marudake aba ngaba iyo byageraga mu gihe cy'ijoro bacanaga umuriro tariki ya mbere z'ukwa mbere bizihiza ibyo bigirwamana ari atanu wabibabwiye gutyo hari amajyini abikora umuntu akaba ari kumwe n’ijini akagira ngo yaboneke kumi ni rya bimubwiye akagira ngo ni mwana yamubonyeke byatangiraga saa sita z'ijoro muri iyo saa sita z'ijoro bacanaga inkwi zikagera zikubaka nk'umusozi barangiza bakazitwika cyangwa se zikaka ibyiyeze z'ijoro bikagera hejuru ikibasi kikagera hejuru abisi bose bakerekera aho ngaho cyangwa se abaturiye ako gace bakereza babiloni cyangwa se babiloni babili. ku musunara w'ibaberi aha ni hagati y'inzu ebyiri tigre na ifilati ako gace ni ko Aburahamu yabayemo ako gace ni ko kabayemo ba asuhaburika hafi niho dusanga umuhema ukomeye cyane uzwi ku izina nka buhanifa hanyuma barangizaga guca n'inkwi bakaza bagakora imyirikano bakaririmba bagahimbaza ibyo bigirwamana bakabitambira bakabimenera amaraso bagacinja ariko intego ari ukunywa amaraso kuko satani yari abwiye amajini yuko nayo ashaka kuzajya anywa amaraso rimwe mu mwaka niyo mpamvu ibyo byaje no muri iki gihe baratambaga ibyo bigirwamo n'iby'ibishusho ntibyaryaga ahubwo ayo maraso ni amajini yayanywaga ibi byakurikiranye iyi myaka ntabwo twe ducane inkwi muri iki gihe kuko twateye imbere ahubwo barasa bya bindi barasa hejuru saa sita z'ijoro bigakubita ibishashi birabagirana hejuru tukamenya ngo barashe umwaka dutange undi mwaka gusa kugira ubyemere impanuka ziba mu kwa cumi na kabiri ni gihe ni igihe ntigire n’abakozi abakoze impanuka agateza abantu kunywa inzoga bagasinda kuko n'ubundi nicyo ashinzwe menshi noneho akanateza abantu kwishima birenze urugero bagakora impanuka igihe bariho bariho bavunagurika imitwe ivaho amaraso ameneka amagiini yinywera amaraso ngibi uko byagenze noel yatangiye gute noel noel yatangiye ryari nizizwa riba tariki makumyabiri n'eshanu z'ukwa cumi na kabiri ibi hagendewe kuri kalendari ya gergo umupapa nanone umugabo w'papa witwa rositos we yatangije kwizihiza ino tariki ya noel tariki mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani mirongo itandatu na karindwi izizwa rya noheli hagendeye ku kigirwamana cyitwa horace cyavutse tariki makumyabiri n'eshanu z'ukwa cumi na kabiri ibi byabaye mu mateka ni imwe mu mana za giputa zabayeho noneho niho twongiye kugaruka nyuma yuko twari tuvuye muri inozoopotoniya twatangiriye mu giputa tuvuyeho tujya inozoopotoniya muri irake tugarutse mu giputa ibi birizihizwa jizasi horace yesi awurayini horace horasi bamwitiriye yesu cyangwa se yesu bamwitiriye horasi horasi isi si yabyaye horasi isi si bamugiranye na mariya isi si yasabwe n'ikigirwamana cyitwa ra bagiranye na yosefu horasi bamugiranye na yesu isi si yaje kuzirwa n'umuzimu tibisi cyangwa se icyuka kibi kimubwire yuko azabyara umwana kitwa horasi imana zuba imana y'igisiga horasi yagendeye hejuru yinyanja yari afite abigishwa cumi na babiri yarishwe agambaniwe n'umuzina utayefani aritwa ku munsi wa gatatarazuka igihe yavukaga yaramijwe n'abahanga batatu ngibi iby'ubunani aho bwatangiriye akaba ariyo mpamvu tutemewe kwizihiza ibi ngibi kwinjira mwa bariya ntabwo tubyemerewe imana Allah rosa ubihana watahana iravuga ati mubyukuri haraihe abantu bazadutumira ngo tujye kury ubunani cyangwa se nori tutabyemerewe bitwaza yuko badutumiye ku lady tugomba kubikora nwo tuomba kuioa y'abayahudi bagendaga bakoresha bendaesazz byabo n'undi mana ati tarda yaauz tiatard nka yahdsaa aamitahm nabwo abayahudi na bazigira babakunda kerekamukurikiye imicu cyangwa cyangwase imigenzo yabo kandi na non ku kubyerekeye kuri ino ngingo latagidana ashidanasi adabatanili lavina amanili yahudawu wa lavina ashiroko ngo nabagire uru rwango rukomeye ngo ba bemeye ahantu hose ube by'ukuri uretse abayahudi n'aba bandi babangikanye uwiteka hose ube hano bakora shiriki ntabwo twemere kujya mu birori yaba bino byo kwizihiza ubunani cyangwa se inoheri ko twumva ko bizizaga ibigirwamana ubusanzwe bishyira hamwe ibibinda bigeranye n'ubukwe n'ibirori n'ibindi twajyamo ariko twaba tubujijwe kubijyamo igihe ibi birimo bikurikira kuba babangikanye uwiteka rwose ubihana watara harimo kubeshya kunywa inzoga harimo abambaye ubusa bakeresa amagambo ya Allah cyangwa se bayahakana ibi byose

kuko inara jemure muri afikino wa rekafirina fijehani na majemuha arakusanya intyaryo n'abahakanye mu muriro wajyanama amatsinda ntabwo twemeye kwishyirana n'abantu banywa inzoga ku bunani abantu bazaba banywa inzoga kuri noheli bazaba bangikanye uwiteka rosebe hano watara gusa niba baba batanywa inzoga menya ngo ubu ni iminsi biziza bashimishaga ibigirwamana byabo n'amajini yabo n’abami babo babafarawu noheri nabyo twabibonye ati inama yurid allah ta'ala mu muyindi aya nanone ya yuha alladhina amanu inama alamuru wmaisuwnsab uh, wlam riismlamal shian fajtanb lkum tuflun yemw abemeye mana mu by'ukuri kunywa inzoga cyangwa si kwegeraho inzogiri no gukina urusimbi no kwiziza kubigirwa mana yewe bisengwa kandi kuri uramunsi bazaba basenga ibigirwamana ndetse no gutera inzuzi kujya mu bapfumu n’imyanda mu myanda ya shitani mu igendere kure kugira mutzinde imanitse rero inama yuridushe tuwane ayoke abe yinakumure adawata weribagudu afirakamuri wari ma esilufu hale amwitumwitaho ngo uko ushitane ushaka kubiba ububisha n'inzanganu hagati yanyu akoresheje inzoga n'urusimbi ese murabiritse ese urusimbi ni rwiza huya biriya mikino yose ya rudo nibindi ibindi ntabwo twemere kuyikina kuko ni haramu hadifi tuzazibona ndabisegura ko maze n'igihe kinini naboneka ubongeye kuboneka ibyo ndimo bisa n'aho bigiye kurangira bwibi rero ibituma tutakegera abantu bizizi iby'ubunani na noheri ntabwo twemere kwicarana nabo habe na gato ntabwo tubyemerewe na gato hanyuma uribuka ko muhammadisima mwaho hano iyo serama abakanyi bamubwira ati umwaka umujyi usenga imana yacu undi mwaka dusenga imana yawe tuguhereza abagore bacu reka gusebye idini yacu cyangwa se ngo tugeho utuvuge nabi cyangwa se utwangi tuguhare abagore beza abakobwa beza na n'azabu n'indi mitungo bari bazi ko bamutakedi ni uko muhammadeti niyo mwafata izuba mukarikira mu kiganza cyanjye kiburyo no kwenze mu kiganza kiburyo ntabwo nakemera imana imana risura yitwa suratul kafiruna isura yitiru abahakanye Allah subhanahu wa ta'ala ti Muhammad kul ya ayu al kafirun vuga yemwe bahakanye la a'budu ma ta'budun si senga ibyo musinga wala antum a'budu ma a'budu namwe ni musengo singa Allah wariya ana abiduma baditumwe nta nubwo nize gusenga umusinga wariya mutuma abidura ama abu de namwe n'umusenga usenga kubera ibyo rero nakumudini ukumwana ya dini mufite idini yanyu nanjye nkagiri iyanjye dini ntabwo twemerewe gusenga imana zabo ngiki ikikubwira ko tuzagomba kwifatanya na bariya reka nkubwire abahembye ubutatubutagatefu tutavuze amateka Yesu ko tuzayavuga igihe tuzabonera umwanya tubanze turokore ibi ngibi bikurikira wari ushaka kumenya abahembye ubutatubutagatefu n'ababyisanishije kugira ngo bizize yesu intumwe y'imana bayita imana n'ibindi ni abari bagamije bizinesi icyo gihe abapadiri bashatse kuguma ku kukuri barishwe ni nyuma y'imyaka ya za magana abiri Yezu nka yezu mbere y'uko ava mu isi nyuma y'uko avuye mu isi nibwo batangiye ku nama zabaga zikuyobowe na kositatino zabaga zigamije gutoba ivanshiri rya yesu igitabo yesu yahawe n'imana bagashyiramo ibyabo ahangaha nibyo batangije gukora ibyo ubona muri kiriziya ya gaturika nyuma y'imyaka ya za magana atatu nibwo bahatangiye inama za niseyi noneho zibonekamo ibyo ubona muri kiriziya ya gaturika ni abagabo batatu batangiye kubikora bahebye ubutatubu butagatefu uwa mbere nta wundi nexerius yadukanye mvugivug yakusanyije abantu avuga ati shingaye ku bitangaza yesu yakoze n'imana hehe yesu se yakoze ibitangaza haba aroza ibirirwa hano birirwa bakora ibitangaza ngo yagende hejuru y'amazi haba aroza hano bagendera hejuru y'amazi nabo maze banagendera kibungura abona abarozi bagendera ku nkoko ni ukuru yabifatiye abantu ku bitangaza yesu yakoze n'imana ku bamwe mberabyabaye hamwe abandi bahitamo kubabakanye kuri byo uvukuna imana yiswe imubomora muri sura maida imana iti rakode keferi radina kanu in allaha huwe rimasi iboni mariya barakenye ba bandi bavuze ko imana iti barakenye ba bandi bavuze ko Yesu ari imana ahangaha imana yabwiraguye nekisitiriyo hanyuma wa kabiri ni yakobo ngo yadukanye mvuga ivuga iti ntibishoboke ko yesu yagiye kuri tuwalete aragera n'anywa n'ibindi ntiyaba imana ahubwo yesu ni ijambo ry'imana nawe aba nk'umuntu wari ukomeye cyane uvuga rikijyana baramwemera abandi baramuhakana wibutse ko uwa mbere yatwaye iryo tsinda nuwo yatwaye iryo tsinda ariko haracyasigaye abantu mvu kuyu uyu nguyu imana ukuntu yesu ivuga yesu abaye ijambo ry'imana cyangwa se umwana w'imana imana iti wakalet lyahudu ozairun binllahi abayahudi baravuze ngu uzayri niumwana w'imana kuko rero ifaje gitabo ca tawurati bahita bokumwita umwana w'imana wakalat nasara almasihu ibnullah ngu n'abakristo baravuze ngo masihi yesu ngu niumwana w'imana halika kaoluhum beafwahihim izo niimvugo z'iminwa yabo uduha iwuna akawurariye ravine akafaru minnikoberi minnikoberi ngo bakurikiye imvugo zababayeho mbere yabo katera umunwa fanayifakuni arazaburekana izo mvugo zabo batanje gupima uburemere bw'izo mvugo arazaburekana uwagatatu ni israel we yaje ari kaminuza yabo bose we yaje avuga ngo iki geravuze ti yesu imana ndetse na nyina maria yesu imana na yesu ndetse na maria ni imana eshatu mu imana imwe mu imana imwe Imana nawe yagize abantu bamwemera abandi baramuhakana buri wese atwaye ryo tsinda ariko hari abanze kurijyamo bahitamo kwibira bakanye imana ebyiri uyu nguyu israel rakadeka farari ravine akantu inarara sale salata wa mwami irahi wahide ngo mu by'ukuri barakenye ba bandi bavuze ngo imana ni imana eshatu mu mwana imwe bakora iby'ubutatu butagatifu abo ngabo nibo babihimbye iby'ubutatu butagatifu yese atigeze asiga yesu ntabwo yasize ishapure niyo yasize umusaraba nk'uko twabibonye ndetse twaba tuzabireba muri kisa izatambuka ku munsi w'ejo ariko ibingibi mu birarane mukuri mu byumve mu gitondo purizi cyangwa se ino ibindi muzabireba ejo imana ni imwe mu gihe rero cy'imyaka hari umwami wese ava ku buyobozi ku ntebe y'ubwami ajya kubwiriza abantu ibyo rya iyo iryayezo ko ryagakwiye kugenda waba kuri kurita mu kuri nyuma y'imyaka ya za magana atanu muhamadiza mu isi uyu mwami yahise agira abamwemera abana bahitamo kubabaha akanyi niyo bakomeje gusigasira ubusilamu kugeza ye Muhammad yinjira mu isi mu myaka ya za magana atanu mu umwaka wa magana atanu mirongo irindwi na hafi na mirongo irindwi na rimwe nibwo muhamad yazaga mu isi ibi tubisanga muri sura tu safi ahangaha imana igaragaza uburyo yagiye ishyigikira utwo dutsiko muri twe amateka azagaruka mube mwakiriye ibyo ngibyo kwizihiza ubunani ntabwo byemewe imana ibishimire kandi natuyobore